Love is an essential thing in our life. Urukundo ni ikintu cy'ingenzi mu buzima bwa muntu. Nta mukiri udakenera urukundo, yewe nta n'umukene utarugira. Urukundo ni ubuzima. Love is life. To the extent intelligent people wrote that after all, after everything, love is the best reason to make everything go wrong. Kugeza igihe abahanga banditse ko nyuma ya byose urukundo nicyo kintu cyonyine gishobora gutuma ibintu byose bigenda nabi. Nicyo kintu cyonyine gishobora gutuma wari intwara bikigwari. Kandi urukundo kubera imbaraga zarwo rushobora gutuma uwari ikigwari abe intwari. Akumva arakomeye, akumva n'umunyembaraga, akumva arashoboye. Kubera urukundo rwonyine, urukundo rutanga ubuzima. Love gives life. Uyu munsi Imari Media Channel twabategurira ibimenyetso 10 mwabahongo mwe bishobora kubereka ko nibura umukobwa gukunda cyangwa yagusariye. Twatangiye nubwo atari bose, ariko hari abasore batazi kubasha kumenya niba umukobwa yabakunze cyangwa bafitiye amarangamutima. Kutabasha kumenya niba umukobwa agufitiye amarangamutima byaba intandaro yo kwitinya no kudatera intambwe nk'umusore ngo usabe urukundo, dore ko bamwe mu basore batinya indobo bakavuga ngo ese yabyakira gute bimubwiye. Kandi wasanga uwo mukobwa utinya kubwira kukunda nawe agukunda. Icya mbere, yumva mwahorana. She needs you everywhere she is. Nk'uko hagati y'abantu bakundana bigenda, umukobwa ugukunda kandi ukiyumvamo aba yumva iteka mwahorana mukaganira. Aba yumva iteka yahora amenya amakuru yawe, ahantu uri, ikintu uri gukora, aba yumva atekanye iyo muri kumwe. Rero nubona umukobwa yifuza ko mwahorana, yifuza ko yamehora amenya amakuru yawe, tangira ushishoze, ashobora kuba gukunda cyangwa gufite ibyiyumviro. Icya kabiri ni ukukwereka inshuti ze. Iki nacyo ni ikimenyetso kigaragaza umukobwa ufite amarangamutima. Nubwo utaramubwira ko umukunda, akunda kukwereka inshuti ze. Bisa nkaho yifuza kumubwira ko umukunda. Uzatungurwa no gusanga ari abakuzi, kandi wowe ari ubwa mbere ubabonye, ari ubwa mbere umuhuye. Uzi impamvu? Ni uko ahora bakubwira ndetse bakuratira. Aragukunda, ahubwo nturatera intambwe. Icya gatatu, iyo mugirana ikiganiro abahari wese. When you are chatting, she's very attentive. Niba umukobwa akunda guha agaciro ibiganiro mugirana ndetse ukabona bimushishikaje, icyo nacyo twagishyira mu bimenyetso k'uwo mutwaye uruhu n'uruhande, mbese yaragusariye. Icya kane, aho uri hose yumva mwaba muri kumwe. She really needs you wherever she is. Ahora yumva mwaba kumwe. Ibi bituma ahora gusaba ko mwajyana mu birori runaka, iminsi mikuru, amakwe yatumiwemo n'ahandi hanyuranye. Impamvu bimutera ni ukugira ngo mube inshuti zihariye kurushaho, umubano wanyu ube wavamo urukundo rufatika. Buriya wa musore nubwo utabibona aragukunda. Icya gatanu, iyo wisanzuye ku bandi bakobwa ntabyishimira, aragufuhira. She's uncomfortable when you are talking to the other girls. Kuba hari abakobwa mwagirana ibihe byiza bituma abura amahoro ndetse ukabona ko bimubangamiye pe, kuko aba yifuza ko ari we kamara, aba ashaka ko ari wowe nyine mugirana uwo munezero. Nubwo utigeze umubwira ko umukunda, ariko wagufata nk'umukunzi we nubwo ntabyo yakubwiye. Kukubonana n'abandi bakobwa bisa nk'aho wamurutishije abandi. Teri intambwe. Icya gatandatu, indoro. Halok. Umuryo umukobwa kurebamo. Umukobwa ukunda kandi ukwiyumvamo akureba indoro ye bwite yihariye. Yagira iki kubwira? Uretse ko ijisho rikurebye nayo niri kureba neza utabura kubitandukanya. Ariko wa musore w'uri ushishoje neza. She loves you. Icya karindwi, ibiganiro by'urukundo. Love stories. Kenshi iyo muri kuganira akora uko ashoboye ngo muganire ibiganiro by'urukundo. Niba akunda kukubaza niba ufite inshuti y'umukobwa, akakubaza nyine wenda ukunda abakobwa bameze gute bla bla, akakubwira ngo ni iki umukobwa yagukorera kumva urababaye. Ibyo biganiro nta kabuza nuko ashaka kugira icyo wibwira. Man, teri intambwe. Uzumva kenshi akunda no kukubaza uko umukobwa ukunda cyangwa waba ukunda yaba ateye n'imisho igomba kumuranga. Ibi bimufasha kumva niba hari ingeso udakunda yaba afite kugira ngo
nibura zikureho kugira ngo zitamubuza zitakubuza kumugira umukunzi. Icyakenda, umunsi w'amavuko, your birthday. Umukobwa ukwiyumvamo abazi byinshi bitwerekeyeho kugeza ku munsi wavukiyeho cyangwa indi minsi ifite ikivuze mu buzima bwawe. Kabone n'ubwo butara imubwiye akora uko ashoboye akayishaka. Niba umunsi wizihiza itariki wavukiyeho ubona yanashyashyanye, ukabona yahiye, yashyushye, akanagutegurira impano kandi huje n'ibyo ukunda, nta kabuza uwo mukobwa aragukunda. Shishoza. Icyakenda, ni umufana wawe ukomeye. She is your fan. You are like a role model. Ibi bintu byose ukora arabikunda, yaba ibibi yaba ibyiza arabyishimira kandi akabikwereka. Akora uko ashoboye ngo akwereke uko utandukanye n'abandi bantu, akubwira amagambo meza ko ushoboye, akakubwira ko nta wundi muntu ku isi yabonye w'umuhanga. Man, she loves you. Icyacumi, gukora ibikorwa bikureshya. Mu gushaka kumureba, umukobwa agerageza gukora uko ashoboye ngo umwiteho, umurebe. Ibi bigendana no kwambara imyambaro ikureshya, agaseka atuje, akakuvugisha neza. Rero hari igihe yaba gukunda. Bakunzi bacu rero, nubwo ibintu byose twabivuze ariko hari icyitonderwa. Bitewe n'icyo umukobwa gushakaho, umukobwa ashobora kukwereka ibi bimenyetso ndetse n'ibyo tutavuze hano, ukibwira ko agukunda ariko ibyo ubona bihabanye n'ibimuri ku mutima. Abakobwa barimo ibyiciro byinshi. Bitewe n'uko umukobwa rero ateye, ashobora kutakoresha cyangwa kutakwereka ibi bimenyetso atari uko atakwiyumva, ahubwo ari uko atazi kwerekana amarangamutima ye. Kuba umukobwa agukunda ntibisobanuye ngo nawe uhite umukunda. Genzura urebe niba nawe umufitiye amarangamutima cyangwa se umukunda nk'uko bikugaragariza. Ikindi, niba ubona utamukunda, mufashe kugira ngo amarangamutima ye atazagera kure akababara. Muri video itaha, Imari Media tuzabaganiriza ukuntu warinda umukobwa wagukunze. Ese ni iki nakora uyu umukobwa wankunze kandi njyewe namukunda? Dusubire haruguru, niba ufunguye video aka kanya ukaba utazi aho twari turi. Twari turi kureba ibimenyetso 10 byakwereka ko umukobwa agukunda. Icya mbere twabonye ko yumva mwahorana. Icya kabiri, kukwereka inshuti ze. Icya gatatu, ko yumugirana ikiganiro abahari wese. Icya kane, ahari hose abayumva mwa muri kumwe. Icya gatanu, iyo wisanzuye ku bandi bakobwa ntabyishimira. Icya gatandatu, indoro ye. Icya karindwi, ibiganiro by'urukundo ahora akubwira. Icya munani, umunsi w'amavuko wawe cyangwa indi minsi y'agaciro mu buzima bwawe arayizirikana. Ni umufana wawe ukomeye. Icya cumi, ni ugukora ibintu bikureshya. Bakunzi bacu rero, twababwiye yuko hari umukobwa ushobora nibura no gukora ibi bintu kandi ugasanga ntagukunda bitewe n'icyo agushakaho. Niyo mpamvu ugomba no gushishoza. Mu gushaka gufasha abasore bafite iki kibazo, twifashishije urubuga wikihow.com. Uru rubuga rutanga ibimenyetso byinshi byagaragariza umusore ko umukobwa amwibonamo kandi amufitiye amarangamutima. Gusa twe twafashemo iby'ibanze. Niba wumva ushaka kumenya ubundi busobanuro, wasura wikihow.com ukamenya ukuntu bimeze. None se wari udukurikiye, ubyumva ute? Ubibona ute? Ese koko umukobwa umva mwahorana abagukunda? Ese mwebwe mwabakobwa mwe, ni ibihe bimenyetso mwerekesha abasore mukunda ko mubakunda? Naba ntabuzi, twandikire muri komenti. Mwabasore mwe se, ni ibihe bimenyetso mujya mubona ku bakobwa bikabereka ko babakunda? Naba ntavuzi. Ndabashimiye. Nitwa Irabizi, nimugira amahoro.